Ubushize duherukana tukiri muri ibyo, Sandra yahise yinjira mu gipangu, akinkubita amaso ahita ambaza ati: "Noneho se usigaye usuye utananteguje koko, muvandi?" Akomeza agira ati: "Ahubwo se uwo muhungu tuziranye ihera, ko mbona atari ubwa mbere mubonye?" Ntaragira icyo nsubiza, twagiye kumva twumva imodoka ivuza amahoni ku irembo, maze yinjiye tubona ni Rugamba, umugabo wa Sandra utashye. Dutungurwa no kubona asuhuzanya na Mike nk'abaziranye. Rugamba yahise abaza Mike ati: "None se wangu, usigaye uza kunsura utananteguje kugira ngo ngutegurire ka kantu ukunda?" Ariko Mike aramusubiza ati: "Nanjye naje bintunguye, gusa icyo mpasanga nanjye nicyo mfata." Akivuga atyo, Sandra yahise amubaza ati: "None se chérie, uyu muhungu musanzwe muziranye?" Rugamba aramusubiza ati: "None se uyu si mwishywa Nyamugenda, ntatuye hano hirya se?" Mike yahise avuga ati: "Ariko njyewe uwo muntu muvuga ngo ni Nyamugenda simuzi, kuko marume mfite ni Kamari, kandi niwe muhungu kwa sogokuru babyaye wenyine." Rugamba yahise amuseka, niko kuvuga ati: "Sibwo wihakanye nyokorome?" Akomeza agira ati: "Burya Kamari niwe Nyamugenda." Bakomeje kuganira, Rugamba abwira Mike ati: "Ahubwo ndibaza uwakuyoboye hano." Mike aramusubiza ati: "Erega urugo nkuru ntawe utakwifuza kurugendamo, kuko iyo uhageze uhasanga ibyiza gusa." Tukiri muri ibyo, Sandra yahise abaza Mike ati: "Ariko ubundi nta handi hantu tuziranye?" Mike atarasubiza, nahise mubwira nti: "Uyu ni wa wundi wadusanganye nkiba hano." Sandra yahise amubwira ati: "Ni ukuri umbabarire, nta mutima mubi nabikoranye, ahubwo ni uko abantu turera abakobwa duhorana impungenge." Mike aramusubiza ati: "Ariko njyewe nta kibazo nabibonyemo." Twakomeje kuganira butwiriraho, nisanga ntaharaye. Mu gitondo cyakurikiyeho, Rugamba amaze kujya ku kazi, natangiye kuganira na Sandra, maze arambaza ati: "Ese ko mbona witeguye nk'ugiye gutaha, bimeze bite?" Ubwo nanjye naramushubije nti: "Erega naraye hano ntabiteguye, urumva ko rero ngomba guhita ntaha." Nkimara kumubwira ayo magambo, yahise asubiza ati: "Ariko ubwo uracyandakariye koko? Erega rwose impamvu zanteye biriya nawe waraziyumviye, kandi rwose Mike mwakomezanya nta kibazo, kuko Rugamba yambwiye ko ari umwana mwiza." Sandra akimara kumbwira atyo, nahise mubwira nti: "Ariko kuba narakubwiye ko Mike ari inshuti yanjye, nta kindi kibyihishe inyuma muvandi. Ubwo rero sinumva impamvu byabatwaye umwanya wanyu mubiganiraho, kandi njyewe mbona nta birenze." Ariko Sandra aransubiza ati: "Erega natwe niko byatangiye, jya ureka nkugire inama ndakuruta." Igihe cyarageze ndataha, ariko nkajya nkomeza kuvugana na Mike. Nta minsi ibiri yashiraga atampamagaye cyangwa ngo muhamagare, maze mu gihe gito amasomo baratangiye. Njya ku ishuri aho nabonanaga na Mike, iminsi myinshi twaratahanaga, ubundi akampamagara kuri telefone. Nishimiraga amagambo ambwira, maze nkumva ndamukunze, ariko nkagira isoni zo kubimubwira kuko numvaga atari ibintu bikwiye umuntu w'umukobwa. Nk'uko nabivuze ntangiriye inkuru yanjye, nta muntu n'umwe nabwiraga agahinda kanjye cyangwa urukundo nkunda Mike. Kuva mu bwana bwanjye nakundaga guhunga abahungu kuko nari nzi ko bashobora kundangaza, ariko kuva namenya Mike, ahubwo numvaga ntazashobora kwiga atarambwira ko nkunda. Umunsi umwe nagiye ku ishuri nk'ibisanzwe, maze asanga Mike yantegereje ku marembo. Twinjiranye mu kigo, maze mbere yo kwinjira mu ishuri arambwira ati: "Ndashaka ko nimugoroba unsura, kuko hari ikintu cy'ingenzi nshaka kukubwira." Mike akimara kugenda, nasigaye nibaza impamvu ambwiye ko ashaka ko musura kandi n'ubundi nsanzwe musura. Umunsi wose niriwe mbitekerezaho, ariko ndihangana, maze bugorobye turatahana. Ntibyatinze tugerana mu rugo, anyakiriza ji nk'ibisanzwe, nuko nawe yicara aho ngaho, maze hashize akanya gato ndamubaza nti: "Ese ko ntacyo uri kumbwira kandi wambwiye ko aricyo ushaka kumbwira?" Mike yahise asubiza ati: "Erega nabuze aho mbihera, ariko reka mbikubwire kuko nta kundi byagenda." Mike yakomeje agira ati: "Irakoze rero, urabizi tumaranye iminsi myinshi, abatubona tugendana batwita abakunzi, nyamara njyewe sinigeze nkubwira ijambo ndagukunda. Si uko byari binaniye, ahubwo nirindaga kukubera indyarya nk'uko benshi babigenza." Naho ubutaha mu nkuru yacu, uko muramu wanjye yanteye inda.